Hari igihe ibintu bibuka cyangwa ni ibitangaza. Pinch hari igihe ibintu biba mu buzima bwawe ukibaza uburyo bibaye nawe bikagucanga ku buryo kubisobanurira umuntu nawe ubwawe birakugora uretse nuri bubyumve ubwawe kubyumva nyine birakugora kubisobanurira mugenzi wawe uburyo ibintu byabaye mu buzima bwawe uburyo ibintu byatangiye n'uburyo byarangiye nibyo byabindi twajyaga tubona ku mbuga nkoranyambaga ngo now she's established ngai nguko nuko ubuzima bugenda uyu munsi ari giye babyanze ariko ntago biba bisobanuye ko bizakomeza kwanga urugendo ruragoye urugendo ruravuna ariko hari ubwo iyo wandikiwe ko uzarugeramo neza cyangwa se uzarugendamo neza nibyo koko byanze bikunze ibintu biragenda neza mu buryo utigeze utekereza mu buryo abari bagukikije batigeze batekereza mbese na ubwawe bikagutungura uretse no kuba byaratunguye abandi abantu benshi mu buzima byagiye bibabaho aba bastari mubona hari ubwo bigeze bisanga ari abastari nyamaze nabo ubwabo batarigeze batekereza ko baba abastari muri make ubwabo nabo bikabatungura bamwe muri bo rero kubibamo hari igihe bibagora ugasanga bimugoye kwakira ko ari umustari kandi yarabaye umustar nyine bikamugora kubyumva urugero hari abunjya numva bavuga bati yago ikintu cyamugoye cyane nuko yabaye umustari cyane akarengera nuko ngo yabaye umustari maze ubustari bumurusha izina muri make akumva ko akwiye respect ikomeye cyane ariko nyamaze atari ko bimeze hari igihe umustari bitewe n'uburyo abaye umustari bikakugora kubyakira ndetse no kubimaneginga ariho hahandi wisanga uri mu bibazo n'abandi bastari bagenzi bawe cyangwa se abo ubona nk'abantu bagukikije uyu munsi none mukaba mwagirana ibibazo ariko kuri iyi nshuro ntago ari ibyo ngiye kugarukaho ntago ngiye gufata umwanya ngo ngaruke kuri bene ibyo ngibyo samatiku tugiye kugarukaho ahubwo ngiye kugaruka kundi umukobwa abaye umustari ku buryo butangaje ibaza ariko kuba nahamagara kuri radio uyu munsi kugira ngo ngaragaze impano cyangwa se nsindire 50,000 byonyine ibihumbi bitari byinshi rwose amafaranga atari menshi cyane ibaza amafaranga uyu munsi wa none atakwambika umuntu ngo agende mu muhanda tubone ko yambaye neza ariko ayo mafaranga akaba ari yatuma ubu mustar ngaye nguko yitwa Marina Debora niko yisanze ari umustari nyuma yo guhamagara kuri radio Kiss FM agahamagara ari kugaragaza impano ubu ni umustar uyu ni umuntu ukomeye kuri iyi nshuro ese ibyo kwiyongeresha ikibuno uyu munsi none akaba arembye byaje bite byatewe n'iki ese byagenze bite ngo batangire kumubika nk'umuntu wapfuye nubwo ejo bundi yagaragaje cyangwa se ubwe yitangarije ko ari muzima ariko mu minsi ishize nibwo twumvishe ko arembye arembeye imahanga azira iki arazira kwibagisha ikibuno ndetse rwose ngashaka kongeresha ikibuno akagira ikibuno kinini ese koko nibyo yego nuraza kukubwira buri kimwe cyose kivugwa kuri uyu mukobwa utari munini cyane ndavuga mu myaka ariko no mu ngano yewe si munini ahari wasanga ari nayo mpamvu yaragiye kwiyongeresha ikibuno aha ni ku Bicu TV kora subscribe ndetse kandi ukore like share ndetse na comment mwibutse ko iki ni kigano nise urugendo rwe aho tugiye kugaruka ku rugendo rutangaje rw'uyu mukobwa uyu mwari mwiza cyane umukobwa usa neza cyane umwe mu bakobwa wazamutse neza buri umwe wese yabonaga akavuga ati cyakoze nyuma ya Butera Knowless abandi batandukanye atu Rwanda rubonye undi mukobwa mwiza noneho wajya mu by'ubuhanzi Miss Jojo ndetse na Miss Chanel ukongeraho na Butera Knowless uyu yarabaye umuhanzi wundi abantu benshi bavuga bati ni ugiye kongera kuzamura ikuzo ry'u Rwanda ni ugiye kongera kuzamura ibendera ry'u Rwanda by'umwihariko nk'umukobwa dore ko Miss Jojo ndetse n'abandi bagiye batandukanye barimo Miss Chanel aba bose bari baraburiwe irengero ariko tujya kubona tubona Marina araje umukobwa ufite ijwi ritangaje nyemerera nk'ikaze ku bigwi n'amateka by'uyu mukobwa yaje ate ese ubundi bitebye nibyo tugiye kukubwira muri iki kiganiro nk'ikaze ubundi uyu mukobwa wamamaye nka Marina yiswe n'ababyeyi be uwase ingabire uyu akaba yaravutse kuwa 28 Kanama mu 1997 uyu akaba avuka mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba mu gihugu cy'u Rwanda
n'umwanditsi n'umuririmbyi ubarizwa mu nzu iri mu zimbere zitunganya zikanareberera inyungu z'umuziki w'abahanzi. Iyi izwi nka Demen y'umushoramari Badirama. Niwe mfura mu muryango w'abana babiri yakuriye mu biganza by'ababyeyi bombi muri Rwamagana ahava yerekeza muri Kigali. Marina mu buto bwe yaririmbye muri korali yitwa Inama za Yesu yo mu itorero rya ADPR. Amaze gusoza amashuri abanza yayivuyemo ajya muri Azaf yo mu itorero rya Zion Temple. Yize icungamari mu ishuri ryisumbuye rya ESA Nyarugunga ibarizwa muri Kanombe mu mujyi wa Kigali. Yaje kwinjira neza mu mwuga w'umuziki mu Gushyingo 2016 nyuma yo kwegukana ibihembo bya Airtel mu kiganiro cya radio ya Kiss FM nyuma yo kuba ariwe wasubiyemo neza indirimbo yitwa Urwo Ngukunda ya Eva Bravan ndetse na Uncle Austin wari unayoboye iki kiganiro. Mu mwaka wa 2017 yahise akora indirimbo ye ya mbere afite imyaka 19 yise Byarara Bibaye yakorewe muri Monster Record. Iyi ndirimbo yagize igikundiro kiri hejuru. Icyo gihe yari agicungirwa inyungu z'umuziki we na Uncle Austin. Yakoze kandi bikakureba kimwe na Too Much yahuriyemo n'abahanzi barimo Urban Boys, Carifan, Austin ndetse n'abandi batandukanye. Yaje kwinjira muri The Men kugera n'ubu akirimo akora indirimbo zirimo Rock Out, Ni Wowe, Madede, Kora Like That, tubisubiremo Karibu, Decision yakoranye na Papito. Yaje gukora Love You yakoranye na Harmonize, True Love yakoranye na Safi Madiba, Dumi yakoranye na Quincha, Mbwira yakoranye na Kidumu, Amabara yakoranye na Amaron, Bushari, Betray ndetse na Arine Sano. Marina ukiri muto mu myaka afite impano idashidikanywaho mu gahe gato amaze mu muziki by'umwuga. Amaze gukorana n'abahanzi bakomeye barimo Harmonize, umuhanzi mpuzamahanga ukomoka muri Tanzania. Uyu akaba barizwa muri The Men kuva yatangira umuziki, uretse amezi make yabanje gukorana na Austin. None akaba ari umukobwa ufite imyaka itari mike ya nanone nubwo wamwita mutoya, ariko si mike cyane kubera ko kuri iyi nshuro ni umukobwa w'imyaka 27 rwose akaba ayujuje. Dore ko ku itariki 28 z'ukwezi kwa 8 2021 uyu yari arimo arizihiza isabukuru y'imyaka 24 kuri iyi nshuro. Ku itariki 28 z'ukwezi kwa 8 no kuba mu kwezi gushize nibwo yuzuzaga imyaka 27. Ngaye nguko umukobwa wamamaye mu nama za Yesu, ndavuga korali ibarizwa i Rwamagana yo muri ADPR, ubu ngubu akaba ari umuhanzi umusuperstar cyangwa se umustar ukomeye. Uyu ni umuhanzi ukunzwe na benshi, Marina benshi baramukunda. Marina arazwi hirya no hino, muri make ni umukobwa ufite igikundiro, umukobwa wari ufitiwe icyizere na benshi, ariko kuri iyi nshuro benshi bakaba baratangiye kugenda bakimugabanyiriza kubera ko yagiye ashifting down cyangwa se asubira hasi mu kimbo cyo kuzamuka ahubwo akagenda asubira hasi. Ni nyuma yuko yagiye yavuzwa mu bintu byinshi bitandukanye nyuma yaho agire nyine muri The Men yatangiye ari hejuru, ariko kuri iyi nshuro uwavuga ko ibintu bisa nk'ibyakonje ni yababeshye. Marina mu minsi ishize byavuzwe ko agiye gusora indirimbo n'abahanzi bari international, ariko ubwo yavaga gukora amashusho y'izo ndirimbo yagiye kwibagisha ndetse rwose ngo ajya no kwiteresha inshinge kugira ngo bamwongerere taye. Benshi baravuga ngo nukongeresha ikibuno, uyu akaba yaragiyeyo nyine ariko ngo ntibyamugwa neza. Nyuma yo kumutera inshinge ntabwo zamuguye neza ndetse ubu tuvugana aracyarwaye nubwo wenda atarembye. Mu minsi ishize hari bamwe batatinye kugaragaza ko uyu muhanzikazi yaba yaritabye Imana. Uyu nguyu ni umukobwa ukunzwe rwose. Ikikubwira ko ari umukobwa w'umuhanga ni umukobwa uririmba mu njyana zirenze imwe ebyiri eshatu, ni umuhanzi uririmba mu njyana nyinshi zishoboka. Amaze gusohora indirimbo yakoze muri Afrobeat, Afrosoul, Hip Hop, R&B, Afropop, aherutse no gushyira hanze rwose izindi ndirimbo zigiye zitandukanye yagiye akora mu ndirimbo zitandukanye mu njyana zitandukanye. Uyu ni umwe mu bahanzi bakunzwe na benshi. Mu by'ukuri twari twifuje kugusangiza urugendo rutoya dufashe incamake tukuramburira byinshi ku rugendo rw'uyu mukobwa wazamukiye kuri Kiss FM maze akaba abaye umustari.
nawe komeza ugerageza amahirwe wabona uyu munsi ari wowe nugacika intege kune gufite kugeraho kuko ubuzazigeraho biturutse mu kantu gatoya ngai nguko aha ni ku Bicu TV kora subscribe tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye by'umwihariko aho tugaruka ku rugendo rw'abastar bagiye batandukanye ndagushimiye cyane.